Hari igihe ubabona bari kuririmba. So hano ni mu marumba. None mu rugo iwanyu ni hejuru hari. Hejuru y'umusozi. Ntabwo bakwirukana ngo no wowe nkwereke inzu ujye wiberamo sibyo abaturage bazajya bakuzanira ibyo kurya ntashaka kuba mu nzu wenda base ukajya mu ntuza mu mudugudu sibyo ukaba hafi yo mu mudugudu kwizemo amazi menshi cyangwa nkwereka ahantu wibera atari mu nzu sibyo ariko hegereye ku mudugudu bajya bakuzanira ibyo kurya nta n'inzara izakwica so ahangaha wahabwiwe n'iki ubu ahangaha ni mu kwanyu abahungu batatu ntibahinga hano hejuru y'umusozi bakunze kurima imyumbati ugiye hejuru y'umusozi barabita intu z'amasize bakunze kurima hano hejuru bakunze kurima imyumbati ibishyimbo ujya inyuma y'umusozi hari ahantu hari urutoke hejuru y'umusozi ariko ntabwo ukiba urababona se ntaramenya si mu kwacu ni mu kwanyu nagiyeho no kubera natwe mu ruhande rumwe n'izina gutenda ariko hari abatuza kuhahinga hano ruguru y'umusozi mwiga muza kuhahinga niyo batuye hari inyuma y'umusozi none ubu uzajyayo kujyayo kugira igihe ko afite homba aho uba nawe ni kandi uba hanze nakwerekera ahantu wibera hafi y'umudugudu si byo kandi ngewe ntazakwirukana none se ninde uzakwirukana none se mukaba ko ari mu kwacu ngiye kuhamugaye ngo bakabanyirukana hano ni mu kwanyu ugiye mu gahinga bakwirukana ntabwo tuzakwirukana ayo wanyirukana umusozi ko ari uw'iwacu si guhera hepfo iriya ukirikana ngende umukristo ntabwo tuzakwirukana anatutse yigeri yasese n'abanyarwanda babuze banyirukana ibintu byanjye babisohora ntabwo bakwirukana abo ngabo ni abagome hano kubona ibyo kurya ni ikibazo kandi uri kubona ni mu ibanga ibisimba birahaba imvura izagwa igisimba kiraguca ko gucya cyaguca ko gikana kiba gifite kikigendera bari yakunze kuvuga ngo n'ingwa zirarya mugabo iyo wahura n'ikibwa kirya gigacanga ugacuca kure ntabwo gishobora gukura uko uba uciye hano n'uyu uciye hariya